mu mwaka umwe wonyine ushize maze kumva abana bo mu Rwagasabo babiri babihiwe n'ubuzima kugeza aho bumva bakwiriye kwiyahura ku buryo biyambuye ubuzima bwabo batuvamo. Ibyo bintu byanteye ikibazo cyane kubyumva, kandi kutabyumva si uko ntumva ko bishoboka, kuko ibyo birashoboka, nta muntu bitabaho. Ikigaragara ni uko n'abo biba byabayeho ntabwo ari uko ari ab'ibigwari, ni abantu dusanzwe tuzi kandi b'intwari ku buryo nta nubwo tubyumva neza, nta nubwo dushobora kubisobanukirwa ukuntu baba barageze aho ngaho. Usanga ari abantu twabonaga buri munsi, abantu b'inshuti, baba baseka bameze neza ku buryo iyo babikubwiye ati yiyahuye ntabwo akenshi ubyumva ukuntu byagenze. Ikintu mvuga wenda ntashoboye gusobanukirwa neza ni ukuntu umuntu ubuzima bumubihira cyane kugeza aho yumva ikishoboka cyonyine ari ukubwiyambura agata ibyiringiro byose. Ubundi ibintu nk'ibyo ngibyo tubimenyereye kubyumva mu bihugu biteye imbere, nubwo nabyo atari ikintu cyo gufata gutyo gusa, ariko ubundi akenshi iwacu ntabwo byakundaga kubaho. Ngira ngo ni ukubera uburyo wenda abantu babanye, uko wenda ubuzima butatera stress cyane, ariko ntabwo ari ibintu byakundaga kubaho. Ariko ikigaragara ni uko byatangiye kutugeraho natwe. Ngira ngo abantu ntabwo tukimenya kubana, ntitukimenya kuba hafi y'inshuti. Ubuvandimwe busigaye bubera kuri WhatsApp, aho ubaza umuntu ukagira ngo ibintu byose bagenda neza, kuko ntushobora kumureba mu maso ngo umenye mu by'ukuri uko ubuzima bwe bumeze. Urabizi mu Kinyarwanda iyo bakoresheje ngo amakuru bavuga ngo ni meza, niyo ibintu byaba byacitse. Ngira ngo ni aho ngaho tugeze. Icyatumye nkora ino videwo ni uko numvishe hari ikintu dukwiriye gukora. Hari ibyo umuntu amenya bikaba byamufasha mu buzima. Ibyo nashakaga gusangiza ntabwo ari uko ari ibyo nasomye, nubwo ibyo nasomye n'ubuhamya nagiye numva ari ibintu byagiye bimfasha bikambera nk'urugero nanjye nkabyigiraho, ariko nuko ari ibyo umuntu aba yahuye nabyo, hanyuma ukagira Imana ukabona ubiciyemo. Ibintu nk'ibyo biguha, niba ntabwo ngo ni inararibonye, ibyo bita experience, ku buryo byagufasha kwigisha abandi. Nagize amahirwe yo guhura n'umuntu ikibazo nk'icyo cyabayeho, ashaka kwiyambura ubuzima, ariko ku bw'amahirwe ubutabazi buza kare, ntibyagera aho ngaho. Ubwo rero nashatse gusobanukirwa mu by'ukuri ukuntu kiba cyatumye ibintu bigera aho ngaho. Ndabizi ibibazo ni byinshi, abantu bagendana ibibazo, nta muntu uburyo utagira ibibazo, aho uko bimeze kose buri wese afite ikibazo cye kimugoye ku ruhande rwe. Ubwo rero nagira ngo nsobanukirwe ikintu gituma umuntu bigera aho ngaho. Asobanurira ukuntu byamugendekeye, uko yahuye na bya bibazo biteye ubwoba cyane ku buryo ubundi twumva umuntu atabyihanganira, ariko aho ikibazo cyabaye ni uko byabaye mu gihe gitoya kandi biza byikurikiranye. Noneho icyabyishe ni uko mu by'ukuri ibitekerezo bye, cyangwa niba navuga mind ye, mwihangane nabuze ijambo nakoresha kuri mind ye yabigize bigari cyane, bigenda byikurikirana umunsi ku munsi, aguma agira ibitekerezo binegatifu, bigatuma yibuka n'ibindi byose biba byamubayeho. Noneho agera aho atagifite ububasha kuri mind ye, ahubwo mind ye itangira kuba ariyo imugiraho ububasha, ku buryo byageze aho rimwe umunsi usanzwe agiye ku kazi nk'ibisanzwe, nawe ntabwo ajya yumva uko byagenze. Afata icyuma cyo mu rugo arakigendana, ajya ku kazi arakora bisanzwe, ariko bya bitekerezo bye navuga biri negatifu byagumye byiyongera, bituma
ubuzima bwe bubiha cyane, nuko nko mu munsi hagati agira gutya afata cya cyuma atangira kwikata umutsi, hanyuma ariko ubutabazi bwabonetse hakiri kare. Ariko nawe nyuma iyo umubajije ko ubusanzwe ntabwo ari umuntu wabitekerezaho ko byamoko, ni umuntu uhora yishimye, ubundi ni umuntu ugira inshuti nyinshi, afite famiye nziza, ntabwo avuga ngo ni ubukene, ariko byamugereyeho. Nawe ntajya asobanukirwa ukuntu byageze aho ngo ko ntabwo yigeze atekereza ko ibyo bintu bishobora kumubaho. Gusa nawe byamuhaye isomo ko ibyo bintu bishoboka, ko hari ikintu ashobora gukora. Ubwo byatumye nanjye nigiramo. Cyane najyaga nkunda gusoma ibitabo, nk'igitabo cya Jung cyitwa 4e dimension, igitabo cyitwa Emesokie. Najyaga mbisoma, byigisha uburyo ibitekerezo byacu bitugiraho, navuga ari byo bitugira abo turi bubu ngubu. Ni ukuvuga ko uko watekereje ejo nibwo buzima ufite uyu munsi. Ubundi bavuga ko kuri iyi si ibintu byose bigenwa n'amahame. Ubwo navuga icyo bita loi cyangwa law. Reba nka loi de gravité. Waba uri umuntu mwiza, waba uri umuntu mubi, uguye muri etaje hejuru uramanuka umutwe ukawumena. Ibyo ngibyo ntabwo niko iryo tegeko rimeze. Habaho n'icyo bita loi d'attraction, niryo banga namenye. Loi d'attraction yigisha ko mind yacu ikora nka rukuruzi. Ni ukuvuga ko ibyo dushyira muri mind yacu dukoresheje ibitekerezo byacu nibyo bigaruka bikatubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ibyo twatekereje byo nibyo bituma tumeze gutyo uyu munsi. Ibyo dutekereza uyu munsi nibyo bikora ejo hacu h'ejo. Biragoye ko umuntu yashobora gupima ibitekerezo bye bya buri munsi, ko ubundi mu bushakashatsi byagaragaye ko umuntu agira byibura ibitekerezo 5,000 kugeza kuri 7 ku munsi. Ni byinshi pe. Biragoye kuvuga ngo umuntu abigire, ariko niba dushaka ubuzima bwiza, niba icyo wifuza cyose ushobora kukigeraho bitewe n'ibitekerezo ufite. Natangiye mvuga ubwo kuri bantu bagize icyo navuga ngo depression nabuze ijambo nabyita mu Kinyarwanda, ariko depression akenshi iterwa n'ibitekerezo tuba dufite. Nibyo uko ugaburira mind yawe ibitekerezo biri negatifu, nicyo kizana iyo depression ugatangira kubona. Kandi nk'uko twavuze ko ibitekerezo birema, iyo ukomeza kugira ibitekerezo binegatifu ukabishyira muri mind yawe, ukabigarura muri mind yawe, birumvikana uguma ukurura kuri wowe ibyo bintu biri negatifu. Niyo mpamvu usanga nyine byagumye biba negatifu, ubuzima bukabiha. Mu Kinyarwanda uzabirebe, hari igihe bavuga ngo umuntu yabyukiye ibumoso. Kwa kundi ubyuka ugahura n'ikintu kibi ugasitara, ukavuga ati uyu munsi uraba mubi. Mu by'ukuri ntabwo ari uko uwo munsi wari mubi, ahubwo kubera ko deja mind yawe wayibwiye uyu munsi uraba mubi. Okay, that's fine. Ubwo ibyo ngibyo nibyo ibyo iri bureme. Marie Teresa hari ikintu yari yaramenye, bigeze kumubwira ngo bashaka gukora, ubwo navuga ko ari nka kurwanya ibintu by'intambara, bakora urugendo rwo kubirwanya. Aravuga ati ntabwo nshobora kujya mu rugendo rwo kurwanya intambara, ahubwo ni mugera mu gihe
kugenda ubwo navuga bakora urugendo rw'amahoro bazamuhamagare. Icyo yashakaga kuvuga ngo nuko yaramenye yuko ntabwo mind imenya gutandukanya niba icyo kintu urimo kukirwanya cyangwa ari icyo wifuza. Iyo ikireba nibyo ushyize muri nibyo uyigaburiye. Niba uyibwira ndarwanya intambara ariko ubwo ni ukuvuga ko umutwe wawe uguma uyibwira intambara. Ni ukuvuga ko ni twese nitugomba gutekereza gutyo. Niyo mpamvu ibyo ngibyo ari byo biguma biba, kuko nicyo tuguma turema kubera ibyo gitekerezo cyacu. Wenda mvuze ikintu, ntabwo ibyo ngibyo mvuga ari uko wenda nabisomye ngo numve dega mbe ndimo kuvugira ku buhamya bw'abandi gusa, nubwo ari byo byamfashije bikambera nk'urugero rwo kugira ngo menye guhindura ubuzima bwanjye. Najyaga mbisoma kera, ariko hari igihe cyageze mba mu gihe ibibazo hahandi bindenga, ariko numva ibyiringiro byose biragiye koko. Ibibazo bikiyongera, noneho iyo byagenze gutyo ushiduka noneho urimo no kwibuka n'ibindi byose bitagenda kuva na ryari. Byageze kure nanjye ntabwo natekereza ko koko iyo umuntu ajya agera mu gihe nk'icyo ngicyo handi wumva ikintu cyonyine gishoboka kwibaza n'impamvu ubereyeho, ni hahandi ukageraho kumva biba bikabije cyane ku buryo uba ufite umubabaro ukabije ku buryo ntabwo uba ugifite, ugeraho kumva wataye ububasha ku bitekerezo byawe, bikaba ari byo noneho bigutwara. Icyo gihe byatumye nibuka icyanteye imbaraga zo kugira ngo bitangeza hasi, ni bwa buhamya bw'uwo muntu w'inshuti wambwiye ko nibutse ko nawe ibyo bintu byamubayeho ageraho. Hanyuma nongera kwibuka ibyo bintu najyaga nsoma. Nakuriye no mu muryango w'abakristu bigisha ko kwizera ni ngombwa. Nayo icyo kintu arakigisha, icyo bita 4e dimension. Ushobora gusaba Imana ikintu, ariko icyo bita kwizera nuko ugomba muri wowe ibitekerezo kuvuga ati okay, icyo nasabye ngomba kukibona. Kandi niba wagisabye koko, kandi batwigisha ko niba koko wizeye ko Imana ishobora byose, mu mutwe wawe ugomba gutangira kuvuga okay, cya kintu kigiye kubaho. Naho ngaho rero mind ibera igirira ububasha bukomeye. Mind wenda mvuze example y'ubushakashatsi cyangwa navuga ngo ni ubuvuzi bajya bakoresha bwitwe ko kwipnotiza. Example berekanye kugira ngo berekane ukuntu mind igira ububasha ku muntu. Wenda nsobanuye kwipnotiza, bafata umuntu bakamera nk'abamushyize mu bitotsi bikomeye, nubwo aba adasinziriye, bigatuma aba atagifite ububasha ku mubiri we. Noneho undi muntu wo hanze akazajya abwira mind ye ibyo gukora. Umuntu barabimukoze, bamubwira ko arimo guhira mu nzu. Umubiri we watangiye kuzana ibishyute by'ubushye kubera ko mind ye irimo gushya. Ibyo ni ibintu byerekana uburyo mind yacu igira ububasha bukomeye. Kandi mind yacu navuga ko tuyigaburirisha ibitekerezo byacu. Ni ukuvuga ko niba uyigaburirisha ibitekerezo biri positive, iguma ikuzanira ibintu biri positive mu buzima bwawe. N'uyigaburirisha ibitekerezo biri negative, nicyo ikuzanira. Nka example, hari nk'ababyeyi bakunda muri bo bagahora, mu gihe wenda yagiye ku kazi yasize umwana, agahora afite ubwoba, umwana wanjye ari ikintu kimubaho, umwana wanjye ararwara. Akenshi usanga abantu bameze gutyo ari gusanga abana babo bakunda kurwara. Mfite umwana ugiye kugira imyaka 3,
ntabwo ari ukubabeshya, kuva yavuka amaze kurwara inshuro imwe. Kandi si uko sinzi niba ari ukuvuga ngo ni ibintu biba byizanye gusa, ahubwo ni uko namenye icyo kintu cyo kuvuga icyo ntekereje, icyo mwaturiyeho nicyo kizajya kimubaho. Yatangiye kujya muri day care afite amezi 8 gusa, kandi ubwo ngubwo mbere yuko ajya muri day care, kuko nagombaga gukora mba njyenyine nta kundi, namusigiraga uwunyemereye kamusigarana. Bwa mbere narabanzaga nkahangayika nk'umubyeyi, ariko nkibuka cya kintu cyo kuvuga ngo icyo mwaturiyeho, icyo nshyize mu bitekerezo byanjye nicyo kibaho. Ibyo bitekerezo byo gutekereza ashobora kugira icyaba, ubwo ari muri day care abandi bana baraza barwaye arahita arwara, ibyo cyanaza nyita nkora ku buryo nkirukana. Tube duhaririye ahangaha.